Akamaro k'Uhoraho mu mage yacu. Waba uzi Umusumbabyose? Ndavuga Uwisumbuye byose, umwe usendereza umugisha we kuri bose, na byose bikamukesha umukiro. Izo za Karisimbi na Muhabura zisumba byisumbuye n'umusozi muremure ku isi, umwe bita Everest, ntiwakwisumbukuruza ngo wireshyeshye nawe, kuko uragayitse mu gihagararo imbere y'uwawuhanze. Uwo mvuga ni we Mutarutwa, abami ntibima atabishatse, ibikomangoma n'ibindi bikomerezwa biradagadwa imbere y'uruhanga rwe rwisesuye ikuzo, rugatamba ubutungane. Uwavuga ibigwi bye ntiyabiva imuzi n'imuzingo ngo yanzike agere ubwo yanzura, kuko aho kwanzurira aba ari ku ntango. Reka nkubwire icyo amaze, ntibanze ku mirimo ye yose kuko ntayibasha, ahubwo ndababwira duke tw'ingenzi namubonyeho, kuko uko akora bisumbye kure ubwenge bwacu, bityo murumva ari nk'igitonyanga mu nyanja, ariko bibe nk'intango, nintera mwikirize ibisigo bimurata muhereye ku byo yabakoreye. Ni iki gituma amahanga asakabaka n'imiryango ikajujura bitagira shinge? Abami n'abatware bahagurukiye icyarimwe, bishyira hamwe ngo barwanye Uhoraho n'intore ze, bati nimucyo ducagagure ingoyi badushyizeho, tunage kure iminyururu batubohesheje. Utetse ijabiro mu ijuru we arabaseka, Uhoraho abaha urw'amenyo, ababwirana uburakari, ubukare bwe burabakangaranya. Uwahanze isi n'ijuru, uhaye byose kubaho bakamukesha guhumeka se, ninde wo kumuhangara? Hahirwa tw'abamutinya, bakamwubaha kandi bakamutabaza mu magorwa. Gusa hari abatabona kuko turi muri iyi si. Gusa hari abatubona kuko turi muri iyi si y'amagorwa bakatunnyega, ngo nk'aba batindi badateze gutera imbere, ba nyir'ibyago n'ingorane wagira ngo barahuriweho amakara y'icyitwa ikibi cyose, babayeho bate? Abo bareke ntibazi icyo Uhoraho ari cyo mu mage yacu. Uhoraho ni ingabo idukingira, ni ishema ryacu ni ishema ryacu, ni we kandi dukesha kwegura umutwe. Turaryama tugasinzira, twageza tugakanguka, igihe n'imburagihe Uhoraho ni we udushyigikira. Erega Uhoraho ni we udutabara, akadukiza ibidutsikamiye, akamena amajigo y'abanzi bacu, n'abagome akabakura amenyo. Iyo dutannye Uhoraho adukosora atadushyizeho uburakari, yadusanga duhinda umushyitsi umubiri wose, amagufa yacu ajegajega, akatwomora inguma, akaduha n'ihumure. Tukabaho tuzira agahinda, abiyita abanyamahirwe byabakomerera, bakabura iyo bakwirwa, bagahagarika umutima, amaso agahenengera kubera agahinda kuko batagufite umurengezi. Naho njye niyo naba ndi mu magorwa nkagutakambira, uransubiza. Niyo kandi igisubizo kitabaye kimwe abandi bakeka, urankomeza ukampa kwiyakira, nananirwa ukanyakira. Abatabizi bakibaza impamvu mporana umuneza, n'iminkanyari ikaba umuziro mu ruhanga rwanjye, bo bagahogora shenge kuko badafite uwo baganyira. Uhoraho ni we munani wanjye n'agakiza kanjye, ntacyo nzabura, yewe habe no mu byago. Nihita Yezu wa Kayijwe ka Serukotsa rwa Ruhage rwa Bigwago bya Muhutu wa Muhondo Rwonkoko ya Nkwakuzi. Isata ishoka bigasamara ibishyika bishyika umutware ku mutima ishyikana ku mubiri, ingeri yasumbye inkiko nyamuca mu gakanga k'abari bakagacira icyongo mico myiza yahaciye. Hita Yezu Sositeni.